Cyangwa kiraturumbura ayo maso kandi uri ingegera. Nyuma yo kuba umugabo wawe mbaye n'ingegera, nje mbaye n'ingegera cyangwa ugira urusoni. Umugore gutuka umugabo wundi ni umugore nyabaki? Wowe uri umugore. Umva sha, nakubonye. Ubwo rero wari uzi ngo urancika. Umva se, ariko kuguma aho ngaho sha. Umva rero, reka nkubwire, mu gihe udashoboye gukaraba, reba, reba nk'ibi shati, reba izi nguti. Weho si wambaye wangozi y'ibiwe. Yewe, mva nkubwire, nzajya ndakaraba nayazana nyarye, uri kunyumva? Agira yahe? Agira yahe kari kukureberamo ubusa? Dore ngo kirareba. Ubwo unavuye muri bwa buraya bwawe. Buraya bwande? Bwawe. Uvuye he kuri gupfupfunyuka muri uvuye he? Wari wabona ndyamanye nande? Wamfatiye kuri nde se? Cyangwa kiraturumbura ayo maso kandi uri ingegera. Kigore. Uri ingegera. Ingegera ninde se? None uvuye he utavuye mw'abo Hanyuma yo kuba bagore? umugabo wanje mbaye n'ingegera, wanzangaho nje mbaye n'ingegera. None uvuye ko ndi kubona urugukeba. Ese aho mbere hose uzaza urangondora, uri umugore wanje, ni ngombwa ngo ngondore gatanu ku kandi? Nje nyuma yo kuba umugabo wawe mbaye n'ingegera, nje mbaye n'ingegera cyangwa ugira urusoni. Umugore gutuka umugabo wundi ni umugore nyabaki? Wowe uri umugore. Uburaya bwawe nibwo mba ndi kukuziza. Ariko ngubaze, ubundi unzizaga iki? Wamburanye iki? Ukamenye yuko nari n'umukecuru, se wagize ngo ubwumba ntiwabona niho kurangira nose mu nda bakeneye n'utunyogoreka. Ahubwo cisha aha tugende. Indese. Cishwa aha tugende. Noneho mbaye imbwa yo kujaca uririrwa, ariko si kino Cishwa kigore aha tugende. cyabaye utende kurata kino kigore kiraja kiranjana gute ndekura ariko. Shara petit frère. Hano ibibazo biranyishe byatari. Ibibazo se bitewe n'iki? Ibibazo biranyishe fo. Gute rero? Baranikiye amafaranga yose wabonaga ndi kuguramo ibyangwe bihenze, nkaguramo amashenete ahenze. Asirimu. Ukuntu bigiye kungoraho mani. Uri kukuziza ikisikari? Gabanya imihangayiko mwambwira. Nyine urabona aya mafaranga nyine wabonaga ndi kwiryoshamo ndi kubyimbamo. Ehe. Burya hari amaguzanyo mani. Murya dusonza nkakubwira ati wa muhungu yanguramo agakati rakada. Uririnda azabonaga ari ikibazo. Sha byihorera. Sitarisha. Sha ewana jama wampaye amafaranga yakaniye ewana ahubwo isaha n'isaha bakumva namfunga bananjyanye tu bagiye kumfunga. Avuga ngo wagujije ngo ngihe ihene ngo urugu umusitari ngo ufite amafaranga kumbe bagagagujije. Ndi nga murumuna wawe reka. Sha byihorere umugabo niwe bimenyera ibibazo. Yego wagashano, nari narakubuze. Umugabo wanje asigaye arara iwawe. Wari warambuze za rideni ngo Ajya uri kujana umugabo wanjye, ubonaga undusha ubwiza wangozi y'ibibiwe. Ariko abagore mudakarabaga munaransetsaga none se. Wewe se ukarabaga umurusha iki? Uwo mugabo wawe sinaramuhamagaye. Wamujanye si ubundi utaramuroze ubundi. Ariko dora kwirigura ukwibayura imbere ye kugira ngo agire ngo uri mwiza nta soni ufite. Ariko se nkubaze madamu, kurugutura amatwi unyumve, muzajya murabura guhereza abagabo banyu keya ngo mubahe keya zibarenge. Impamvu yaje hari icyo yakubuzemo akaba yarakimbonyemo. Niyo Ni mpamvu ubukozi akwiye bw'ibibi kugaruka. bwawe bwo gutwara abagabo b'abandi. Nuko sinaje kumukura iwawe kubaze. None iyo ubona aje iwawe ukamureka akagaruka iwanjye. Wagiye urakaraba sawa ukinyuraho ukagira icyo umumarira ukirekura imbere ye. Nawe ni uburaya bwawe wangozi y'ibibiwe. Urantunze. Abagabo b'abandi urusisiro wararumaze, abagabo b'abandi urabamaze. Hari uwo nari naza mu rugo rwe ngo nje kumutwara umugabo. Cyokoze icyo ngubwiye ngo bazagushingamo ibiti. Banje Umva, bazabigushingamo. Banje, ariko cyokoze nararenganye abagore batazi kwita ku bagabo. Ubundi uzajya murasohoka mpite ninjira, uzasohoke gato n'iriya nzu nzahita nyizamo. Kugira ngo Handagaza. ubyemere. Kuko handagaza. Buriya rero reka nkubwire. Nyine hari igihe kigera. Nyine buri muntu wese aba ari mu gihe cye nyine burya cyari igihe cyanjye ariko hari igihe ngiye kubizira wallahi. Urataga uri kugajya. Sitarisha. Yeah. umusitari. Bakajyana. Urya wenyine. Ufite ubwishyu umusitari se buraga amafaranga. Ntabwo aribyo, ntabwo aribyo naguhamagariye. Ta telefone. Hey. Ariko nyine ubwo haramutse ikima yose wajya uransura se? Kugusura ni utuntu twa niyo bagushira muri gereza buri munsi na jandido mayo. Aho ni gutya bimeze nabi. Cyane nyine ubwo nyine nibazana gufunga tu kugusura muri gereza ni domayo ngusura ndaribi. Ubwo ibyo ni by'inyifurije na petit frere. Kwajyaga amandazi wenyine. Rero reka nkubwire, mu gihe udashoboye gukaraba, reba nk'ibi bishati, reba izi nguti. Weho si wambaye wangozi y'ibibi we. Yewe, mva nkubwire, nzajya ndakaraba nayazana nyarye, uri kunyumva? Agira yahe? Agira yahe kari kukureberamo ubusa? Njye ntabwo ndeberagamo ubusa. Nyiriwe ariko. Ngo bere wiki. Mukomere. Bakomere ibiki? N'amadeni turi. Aya turimo. Icara aho ngaho, twari twarakubuza. Ni yicara. Hasi. Icara hasi. Ubundi se yanyura he? Ashaka kuja mu nzu. Hasi, icara hasi. Hasi. Nyine mwe muretse nicara. Mutuze yicare. Ujye tuba twarayavunikiye. Amakisi. Petit frere. Muyobozi niwe urabivuga. Urabona? Ni ibintu nari bukubwira nyine. Nanjye nari ndi umukobwa, nanyuraga ahantu bose abantu bakambona ko nanjye ndi umukobwa. None se kuba hari umukobwa ibyo birandeba? Njye ntabwo bindeba na gato. Nakubwiye ngo niba utananyumvisha, azazana 1000 nkirye, azane 500 nyarye, nashaka azane na desa nazo nzifate. Sinzaba nazivunikiye, mva nzagereka akaguru ku kandi nyarye, kubera ko azaba yayakoreye, azaba ari kuyanzanira. Uwo mugabo wawe tuzajya turasohokana n'utwo wakoreye natwo. Cyokoze nimba ngusangana nzaguca umugongo. Uva mu nzira. Nzaguca umugongo. Nyura aho utambuke. Ariko kamaze kubwira, uzanca umugongo, aho tujya gurahazi uzadukura. Umva, nzaguca No ku mazi umugongo. tujyagayo. Nyura aho ugende. Migamiro, utazanankinisha nkakumanyura ngo ubwo uri umukobwa, uri umukobwa, sawa. Tuzahangana. Sawa. Umva sha, nakubonye. Ubwo rero wari uzi ngo urancika. Umva se, ahubwo reka dutangire amadeni bo amadeni. Tuze tutanga amafaranga wange kuyagarura ngo waragujeje, ahubwo wabaye umuniga urenze iki soka arenga iyo ugiye. Kigize ca mameni co gahura na nyamusi Yambaye nka za mikufe za diamond. Musaza, wafata umwanzuro ari uwo muyobozi. Tubwire. Nakubonye sha bo. Wagiye mu kayisha, wari uzi ngo Ese musaza, ku gatoroshi ntako waziyeho? None si iyo uzi ngo yararancika. Ku manywa dutondekereye tugezemo tumujane, ntabwo turamusigaraga duhereza. Uretse Mujana tumuhetse. Kureba. Ndabibona. Ariko kuguma aho ngaho sha, wowe uri kurebamo, uri kugira ngo urebe n'abandi babifitiye. Karafure, genda uri umugi pe. Gasikira. Umva, ariko ugiye kunyicara amahene. Ese ubundi ndi kurinda niruhiriza iki? Umva sha, umva. Umugajaje arahoramo, ubundi mwagiye muri ishu. Ubundi kwinjira mu madeni. Ubundi ndi mubi, ubundi nduturimo ideni, nduturimo ideni, ubundi zaje byo kwirwa. Tujyane Fata amahera. Umusaza, kutabirebye ngo turebe agaturimo. Kutatubwiye. Mutwara ingegera. Fata. Tuzamenya turishura. Tujane, tumujane kavuna umuheto. Nyine Tumujane maze mama tugende. tubwira ko Wowe.